Eyo ganiriye n'inzego zamwe mu makoperative hirya no hino, hari ubwo usanga avuga ko adindizwa n'ibigo by'imari bikitwa imikorere mibi. Bavuga ko hari ubwo bitabaturukaho kuko nk'abahinzi bahingira sezindi kagera batarishyura inguzanyo ya mbere. Ebe bashingiraho bavuga ko iyo koperative nta mafaranga bituma abanyamuryango botsa umusaruro bikitwa imikorere mibi. Bavuga ko nubwo inguzanyo y'ibigori ibitari yabasha kwishyurwa. Nkuko tuba dufitanye amasezerano ko twishyura kuri wa musaruro w'ibishyimbo w'ibigori, n'ubundi bajya bahita baduha n'inguzanyo y'ibishyimbo, nayo tukabasha kwishyura kuri wa musaruro w'ibishyimbo. Iki kintu nacyo tukigenje gutyo byadufasha ntibabashe kutsa na wa musaruro. Cyane nk'iyo duhinga dutangira guhinga, ubuyobozi bwacu bw'akarere budutangiza igikorwa cy'ihinga, ariko byageze igihe cyo gusarura kwishakira amasoko, nta n'umuntu twongera kubona bya twagurisha ku giciro runaka, haza umumamyi runaka, kandi bafite uburenganzira bwo gukumira bamamyi ntibabashe kutugeraho. Numva nk'akarere kacu kadufasha bakegera amakoperative, ntibiharirwe abayobozi bayo gusa, ahubwo mu gihe kigurisha akarere nabo kakadushakira umutekano. Ibigo by'imari bishinjwa kudendeza amakoperative kubera ubutinde ku nguzanyo, nubwo nta cyerura ngo kibyemere, ariko mu mirongo bagaragaza hari mike muri kibazo cyateraga ubutinde ku nguzanyo. Nka Equity Bank yemeye ko 70% by'umutungo wayo uteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, iki kibazo gikemurite. Bavuga ko banki mbere ntihabagamo umuntu wize ubuhinzi n'ubworozi ushinzwe icyo gice, rikorwa n'umuntu uzi ubuhinzi n'ubworozi wabwize w'inararibonye, bitari ugutanga amafaranga gusa ahubwo utanga n'ubujyanama. Ari nabyo mu gihe cyashize nongera kugarukaho wasangaga cyabaga ikibazo. Imiyoborere n'imicungire y'imari mu makoperative nubwo ikirimo amasubyo nk'uko bigaragazwa, abashakashatsi bo muri kaminuza ya Enric bo bagaragaza ko mbere yo gushyira imbaraga mu bindi yakwiye kubanza gukundisha abanyamuryango koperative zabo. Bwana Ndikumana Innocent ni umushakashatsi akaba n'umwarimu muri kaminuza ya Enric kuri iyi ngingo, avuga ko ntabwo bari kumva gusobanukirwa koperative ubundi ni iki. Noneho abantu bumva koperative nk'ingamba za leta yazanye noneho igashyira mu baturage, noneho ntibumve uruhare rwabo koperative ni iki, ibamariye iki. Ubu ngubu ikintu abantu bagomba kurwana cyo ni ikintu cyo kumvisha umunyamuryango akamaro amakoperative no kuba ibintu by'amahugurwa, amategeko agenga amakoperative, uburenganzira bw'abanyamuryango, uburyo bashobora gukora imishinga hanyuma bakiteza imbere binyuze mu makoperative. Icyo kintu rero nicyo abaterankunga b'amakoperative bagomba kurwana cyo gikomeye. RSI ishinzwe ubuzima bwa buri munsi bw'amakoperative ivuga ko ibigo by'imari bikwiye kujya bihaguruka bikagira abatsa inguzanyo bakorera, kugira ngo hirindwe ibyagiye bigaragara ko ari ubwo inzego ziyobora amakoperative ziguriza amafaranga mu izina ryayo kandi ari mu nyungu zabo bwite. Ngendeye Emmanuel Nkangura, iyi ni Radio DC mu burasirazuba bw'u Rwanda.